Yes, reka mbashimire cyane mwese abari kudukurikirana muri akanya nizere yuko mwabibonye udukoryo abasore bakoze ni udukoryo dutangaje hano mu Rwanda buri tumenyera amasiganwa y'amagare ariko ibintu nk'ibi ngibi ushobora gusanga biboneka hake gake mu Rwanda niko watangira twibwiye murakoze amazina yanjye nitwa Wilson Jotema Jotema wowe njye amazina nitwa Jean de Dieu Umugisha Jeha umugisha wowe urakoze cyane ngiye nitwa Gilbert Manira cyangwa se Bible Jesus Yes mbasanze hangaha muri kwigare ibi bintu mbonye muri gukora mwabitangiye ryari twabitangiye kera tukiri batoya tumazemo nk'igihe kingana iki tumazemo nk'imyaka 9 cyangwa 10 cyangwa 10 niko wa mugabo we niwe nabonye uri gukora udukoryo twinshi niwe bahagarariye cyangwa niwe mutoya muri we murakoze nago ari njye bahagarariye gusa ni groupe turi groupe twatangiye turi batoya twiga primaire dukura dukunda ibijyanye n'amagare tukajya tureba uko abazungu babikora tukumva natwe twabishobora kenshi na kenshi twagiye tugira avantage bitewe nuko twumvaga bamwe bavuga ngo ntago abanyarwanda natwe twabishobora ngo ni iby'abazungu gusa ngo ntibibaho ngo abarimo imyuka mibi ariko twe twaje kubikora nko mu buryo bwo kugira ngo tugaragaze ko nta myuka mibi irimo ahubwo ari siporo nk'izindi natwe twabishobora Jizo ubu ngubu se turi Rwanda ubu ntiwayijyamo nawe ugakurikira abanda isenga Valence urakoze cyane ibi bintu ntagari kuvuga ngo uzi kunyonga igare cyane ahubwo nk'uko wabibonye ni ukurifata then ukagenda witoza wazira nimero ya uko ugenda ubikora ni kurushaho kubimenya ariko tuvuze noneho ngo ugiye gufata igare witoze mbega cycling kwirukanwa cyangwa se gusiganwa nawe ushobora kubikora ukikora n'ukora umwitozo ariko twe ibyo dukora ni ibi ngibi nyine n'ama nimero y'amagare yandi
ushobora kubona hari ukavuga ati biriya bintu dukunda kubibona mbega mu bazungu babikora then ukaba wavuga ati ntago bishoboka ntago bibaho ariko nk'uko twabibonye abantu bakora b-boy mu mbyino cyashya bazanye twumvaga bidashoboka ariko twagiye turushaho kubyiga twabonye ko bishoboka n'ibi rero ni uburyo bushyashya bwo kugira ngo tumenye amagare mu kuyakoresha muri ubu buryo twabikweretsemo dukora ryo muri gukora nabonye ari utuntu tudasanzwe mushobora no kujya kumurika ahantu hatandukanye hari amarushanwa mwe mwitabira amarushanwa yo tujya tuyakora kubijyanye n'icyahoze kitwa acrobat ubu ngubu kitwa gymnastique twagiye kurushanwa ku Gisenyi tuba ba gatatu tujya kurushanwa n'i Kigali tuba ba kabiri urumva ko birimo biragenda biza twumva yuko rero tugomba no kuzamura iyi sport yo kujya dukora mountain bike mu bijyanye no gukoresha no magare nk'uko mwabibonye Iyo urebye ubona abantu babyakira uti yo mukora ibintu nk'ibi nge ni ibintu bishimira cyane akubona yuko batarashyiramo ingufu zo kudufana kuko ntago birabo public ni ibintu bitaramenyekana Niki wasaba abantu bakurikirana iyi mikino yanyu so icya mbere ni ukudukurikira kuko niyo nkunga ya mbere ya kabiri babonye babikunze badusupportinga bakagira zimwe mu nkunga batugenera Okay, mwaba mufite se ikipe cyangwa buri wese akora ku giti cye? Twebwe ubundi urebye ni groupe turi ikipe. Tugira imikino myinshi igitandukanye harimo abakina skateboard, harimo abakina gymnastique sports zisanzwe, hari natwe dukora no magare. Ni imikino myinshi igitandukanye no mu bijyanye n'ibikoresho haba n'igare ry'ipine rimwe cyangwa se jongle. Dufitemo imikino myinshi mbese turi ikipe twitwa Ego Club ya Muhanga nabonye muri gukoresha amagare ameze nka ya sport ariko sinzi niba ibintu umuntu yabikorera no kuri rya gare twita niba ari rya muserebenda nk'uko wabibonye urabona no magare ajya atandukanye nk'ubu nk'iri gare urabona riba rifite rasoro kugira ngo rero hari ikintu byinshi bigenda bigufasha nanjye nk'uko nkoresha iri ngiri mbega ni ibyabugenewe iri gare ryitwa BMX mbega urabonamo hano muri no morotiseri ririgaraga gutya ntabwo rijya rihagarara ni ukuvuga ngo ntabwo iri gare riba risanzwe wabikora nabyo ariko ntabwo wakora bimwe nk'iry'irindi gare ryakora mbega niyo mpamvu bagiye bayita amazina bitewe n'ibyo ushobora kuyakoresha abanyonzi batwara muserebendi ibingibi ntabwo babibasha tu niko nanone wenda tujya gusoza muvuze yuko hari amarushanwa mwitabiriye hano mu Rwanda murateganya kuba mwagana no hanze y'u Rwanda kugira ngo nabwo nabo bamenye yuko mu Rwanda dufite impano zizi gukina ama b-boy urebye turabyifuza ariko usanga ino mikino kubera mu Rwanda itaratera imbere ari bwo ikigenda izamuka turi kwifuza yuko tubonye abasponsa badushyigikira mu ino mikino twagera ku rwego rwiza kuko burya icya mbere iyo tushyize hamwe twebwe nk'ikipe hakaza abaterankunga biba byiza badusupportinze hanyuma natwe tukaba twagira ibikorwa tugaragaza public kuko tuba twumva twabiteza imbere umusore ngaho agira icyo usaba abanyarwanda nk'umuntu ukina b-boy kandi dusanze aha ngaha ari gukora udukoryo twinshi cyane ikintu nabasaba ni inkunga yo gukurikirana ibyacu nicyo kintu cya mbere okay dusoza we n'icyo wasaba abanyarwanda ikintu cya mbere nasaba abanyarwanda ni uko amafederasiyo atandukanye agiye akora ibikorwa by'imikino mu Rwanda yakwiga no kw'iki gikorwa cyo kuba cyatangiza club ya mountain bike mu Rwanda na BMX tukaba twabasha kuba twabikina tukagera no ku rwego rwo hanze tugaserukira igihugu Jizo ngana wagira iki saba abanyarwanda murakoze cyane ikintu ngiye nasaba abanyarwanda mbabibonye ko ibyo dukora nta maji twakoresheje ni ibintu twize turabikora n'abandi bose bashobora kubyiga ariko noneho ntabwo ari icyo gusa nge nsaba noneho na minisiteri y'urubyiruko ishinzwe urubyiruko cyane cyane n'imikino nibaze bumve ngo impano ntabwo ziri ahantu hamwe hari ijya abantu benshi bumva ngo i Kigali niho hari ibintu mbega by'imana ariko ntabwo ari ibyo nibamanuke baze babishakishe mu turere twose murabona turashoboye kandi ntabwo mwari mubizi ariko n'abandi noneho hari n'abandi bashobora kuba bahari bashobora kuba nabo bafite ibindi bizwi niba babashakishe baramutse baduhuje byaba ibintu byiza ku rwego rw'igihugu kabisa nicyo nabasaba murakoze cyane nawe sawa kandi umunsi mwiza okay